ikiganiro Umuraho wo kumenya. Nk'uko mumaze kubimenyera mu kiganiro Umuraho wo kumenya, ubu tugiye kuvuga ku mpano iruta izindi zose zibaho waha umwana wawe ndetse n'undi wese ukunda byimazeyo. Mu yandi magambo, umurage waragukunda. Nyibisanzwe nti amahitamo mazima niyo ruganda rwizewe rw'ukuri rurema ibirungo by'ubuzima buzima kandi butsinda. Ijambo umurage rikomoka ku nshinga kuraga. Kuraga bisobanuye gutanga umurage, give an inheritance. Mu nkuru yasohotse mu kinyamakuru Igihe cyandikirwa kuri interinete cyasohotse ku ya 8 Nyakanga 2014 na Uwaruta Mugiraneza Grace, iyo nkuru yaragira giti: mu muco wa mbere wo mu Rwanda wasangaga umutungo uhererekanywa mu muryango biciye mu kubakira abana babo cyangwa se kuzungura. Ibyo bintera kwibaza, ubundi se umurage bisobanuye iki? Nkuko bisobanurwa mu ngingo ya 47 y'itegeko rigenga izungura, umurage ni ikintu cyangwa ibintu bitanzwe na nyirabyo akiriho, ubihabwa nawe akabyegukana wabimuhaye atakiriho. Umurage ni kimwe mu bigize umuco nyarwanda, aho ababyeyi bagira uruhare runini mu kubakira abana babo, haba mu bushobozi ndetse no mu bwenge. Ariko jyeweho mfata umurage nk'impano umubyeyi aho umwana we, yaba ifatika cyangwa idafatika. Ibi bikamfasha gusobanura umurage mu bikabigira kuri bibiri. Urugero rwa mbere, mu gihe umubyeyi abonye ko umwana we amaze gukura, yamufashaga kwiyubaka, akamwubakira, akamukwera ndetse akanamuha n'ibizamufasha mu gihe azaba ari mu rwe, ndavuga urugo. Ikindi gika cya kabiri, mbere y'uko umwana agera muri iki kigero cyo gushaka, mu bwana bwe nabwo hari ibindi byinshi nkenerwa yahabwaga mfata nk'umurage yahawe kuva kera. Inama, ingeso nziza yahabwaga, mbese uburezi yahawe nabwo ni ikindi gika gikomeye cy'umurage duhabwa n'ababyeyi. Kandi uburere buruta ubuvuke. Warezwe neza ruta igihumbi barazwa amashyo, kandi uburere buzima ntawe butageze uwaburezwe. Nigeze gusoma kuri zimwe mu mbuga nkoranyambaga ahagira hati: ubwiza bw'umukobwa bushobora kumugeza ibwami, ariko ubwenge bwe nibwo butuma aharamba akasiga abuzukuru. Bintera kumva uburyo dukeneye gutozwa, kwigishwa, kurerwa neza tukiri insoro kugeza imvi zibaye uruyenzi. Uyu murage ni wo wibanze wo guha abana impamvu izabambutse isayo y'iminsi n'igihe. Nasanze umurage w'uburezi atari twe gusa mu Rwagasabo tuwufite, ahubwo no mu Burasirazuba bwo hagati nabo barawugira kandi bakawitaho. Nk'uwitwa Scott Maislish w'Umuyahudi yaragize ati: nubwo turi itsinda rito mu bagize uyu mubumbe, ariko akazi kandaje ishinga ni ukwigisha, ngatoza kandi nkamenyereza abana banjye kutaba indorerezi, ahubwo bakaba Abayahudi. Buri Muyahudi wese aboneraho icumbi rimuha amahoro, kandi nezera ko nsangiye iyi ntumbero n'abandi Bayahudi bose. Nube busobanuro se Bibiliya yabitanga ku ijambo umurage? Nuko aya magambo ngutegeka uyu munsi ajya ahora ku mutima wawe, ujye uyacengeza mu bana bawe, kandi ujye ubabwira igihe mwicaye mu nzu, igihe mugenda mu nzira, igihe muryamye n'igihe mubyutse. Biboneka mu gutegeka kwa 2 igice cya 6:6 n'uwa 7. Kandi mu gitabo cy'imigani igice cya 22:6 ho haragira hati: menyereza umwana inzira nziza akwiye kunyuramo, azarinda asaza atarayivamo. Hanyuma y'ubusobanuro bwose tumaze kumva, ubutumwa bukubiyemo nuko impano nziza waraga umwana wawe iruta izindi zose ni uburezi buzima cyangwa se uburere. Reka turebere hamwe intambwe zigera kuri 5 zadufasha mu burezi bw'abana bakiri ibitambambuga. Nubwo hari byinshi bakwigishwa, ariko reka twibane no kuri ibi. Intambwe ya mbere, ubunyangamugayo. Fasha umwana wawe umushakira inzira zamutoza kujya avugisha ukuri, mbese umwana abe umunyakuri. Gusa inzira nziza wakoresha yagufasha kwigisha umwana kuba inyangamugayo nuko waba nawe uri inyangamugayo, ukoresha ukuri, utari indyarya ndetse n'ibindi n'ibindi. Reka twite no kuri iyi nkuru ya Karoli. Karoli yafashe umwanzuro wo gutuma Paul n'abandi bana bazaga gukinira hamwe n'umwana we Chris batagarukiwe, kuko ubwo abo bana bazaga kwa Chris cyangwa se mu rugo rwa Karoli, umwana we Chris yakundaga kurwana kenshi. Gusa ni bya bindi by'abana. Nuko ubwo nyina wa Paul yahamagaraga nyina wa Chris amusaba ko yakoreza Chris we na Paul bakaba bari kumwe, Karoli yamusubije ko Chris atamerewe neza, ko arwaye, akaba atabasha gukina nk'ibisanzwe. Muri ako kanya Chris yabaza nyina atangaye, aramubaza ati: mama, ni iki kibazo mfite ko ubwiye nyina wa Paul ko ndwaye? Nyina amusubiza ko impamvu abivuze atyo
ariko atifuza kubabaza nyina wa Paul. Gusa umwana we ntiyabyumvaga, byamuteye urujijo. Ikibazo mbazaha, mbese uyu mubyeyi ni somo yari yigishije umwana we? Isomo yamuhaye nta rindi usibye iryo kumwigisha kubeshya. Hari uburyo twigisha abana bacu ingeso mbi zinyuze mu tuntu duto umuntu atakwitaho, ariko bikabyara ingeso imugaza abana. Iyi ntambwe ya kabiri, igisha umwana kugira ubutabera. Toza umwana akiri muto kutagira uwarenganya, azabikurana. Kandi ndabisubiramo nti burya ishuri abana babanza kwigiramo ni ukurebera ku babyeyi babo. Byagorana kwigisha umwana ibyo udafite. Mutoze kwita ku bandi kandi umwigishe kwanga urugomo. Rero umwana yaje yegera umubyeyi we kandi arira cyane, nuko nyina amubaza icyo abaye kimuriza. Umwana amusubiza ko bamukubise. Muri ako kanya nyina afata inkoni nawe aramukubita amubwira amagambo mabi ati, ubundi bagukubita ureba he? Nawe akiri inkoni ujye kwihorera, ujye kubakubita. Aha amasomo aba menshi. Uyu nawe hari imbuto yari abibye mu mwana we, kandi ibi nabyo hari icyo azabisaruramo. Gusa icyo nifuza nuko twatoza abana ingeso nziza, bubaha abandi kandi tubarinda kugirira abandi amahane ndetse n'urugomo. Tubatoza ubutabera, bazaba abana bizihiye umuryango wacu mugari. Ingingo ya gatatu, igisha umwana kumasha cyangwa se kugira ishyaka ry'imirimo myiza, determination. Kumasha ni imwe mu ndangagaciro dufite yo kwigisha abana bacu, tubatera intege no gukora ibyiza bashoboye bakiri mu myaka yo hasi. Kandi inzira yatworohereza ni ukwirinda kubashimagiza nta n'icyo bakoze, ahubwo tukababwiza ukuri gusa bigakorwa mu bwenge. Kera hatari kera cyane nabonaga abana biharika bagahinga uturima duto, cyangwa ugasanga umwana yoreye inkoko, ihene se cyangwa ibindi. Ibi byafashaga abana gutangira kwiyumvamo inshingano bakiri bato. Nubwo turi mu bihe by'iterambere, hari uburyo bwinshi bwaba bwakorohera wakoresha bakagufasha gutoza umwana wawe kwiyumvamo inshingano. Tubigishe kuroba ifi, aho kuyibarobera bazayirobera no mu gihe utazaba uhari ndetse utazaba uri hafi yabo. Batoze kuba abagabo ndetse abagabo bahamye. Ingingo ya kane, igisha umwana kwita ku byiyumvo by'abandi. Mbese mutoze kugira ubumuntu. Hari ubwo ubona umwana muto ahora kubita abandi bana, wajya ukabona nyina yisetsa ati, uyu mwana arananiye, agatera iyo gusa ntagire ikindi abikoraho. Mubyeyi, nutamubuza gukubita abandi bana, bizarangira ari wowe uri gukubitwa, sibyo? Ahubwo uwo mwana akeneye gukeburwa. Mwigishe ikiri cyo ubimucengezemo, umwigishe gutanga no kugirira abandi impuhwe. Ubimutoze bizamugirira akamaro. Gusa biragoye ko wakwigisha kwita ku marangamutima y'abandi kandi nawe ntabyo ufite. Nitwe ingero ba mentors abana bareberaho, reka twige mbere yo kubigisha. Intambwe ya gatanu, toza umwana gukunda, kugukunda no kuzakunda be. Abana bakeneye ko tubagenera igihe, bakatubona hafi yabo, tukamenya amakene yabo ndetse tukabaha uburere bubakwiye. Kera umubyeyi yahekaga umwana, bagera iyo bajya akamukiza hafi yaho ari guhinga. Umwana yarira nyina akamwumva, akamuhoza, yamara kumuhoza agasubira mu kazi, kandi byose akabikomatanya n'ako kazi yabaga arimo ku buhinzi. Yakusa icyo kivi, agatora udukwi, akatwikorera, akanongeraho utujumba ari buteka ageze imuhira. Byose akabifatanya no guheka wa mwana. Mvuge ko se yanagendaga ari no gukurura ya hene. Byose yabikoranaga ituze, ariko ikirenze byose akita ku mwana. Yagera mu rugo akegura ikibindi akajya kwiriba kuvoma amazi yo gukoresha, gusa wa mwana akiri mu mugongo. Byose yabikoranaga umutima utuje ndetse anita ku mwana. Nta mpamvu yabagaho yatuma yirengagiza umwana. Akayamvu yigira iti, umwana ni umutware. Umubano umubyeyi yagiranaga n'umwana we byabateraga kugira ubucuti bukomeye, bigatera umwana guhora azirikana ubwitange bwa nyina mu kumurera, bigatuma akurana imihigo myinshi yo kuzitura umubyeyi we. Mbese yakuranaga urukundo rwinshi afitiye mama we. Bigasozwa na wa mugani ugira uti, urukwavu rukuze rwonka abana, ariko burya rubonka kuko narwo rwabanje kubonsa. Ubajije abakuze hafi ya bose baga ubuhamya bw'ukuntu ba nyina babitangiye, kandi bose icyo bahurizaho ni urukundo n'ubwuzu abana babonye kuri ba mama babo. Ntabwo ibi byapfuye kwirema, ahubwo mu ndangagaciro z'umuco nyarwanda umubyeyi yari afite inshingano zo kwita ku rubyaro rwe biciye mu nzira izisabwa zose. Mvuge se nibi,
hari ubwo yagiraga n'urushako rubi ariko ku bw'abana be bikamutera kunamba muri iyo nzu ngo abone uko yirerera abana, agakubitwa agaharikwa, ariko byose akabirenza amaso akabirutisha abana be kuko niyo mpano yari afite. Ibi ahari ijye mvuga mu byumva kundusha, benshi mwabiciyemo, abandi byababayeho ndetse abandi byababereye mu maso kuko imiryango ihatse amabanga menshi, ariko ibyo byose ntibyitabwagaho, ahubwo agaciro k'urushako kari umwana. Reka mbonereho gushimira byimazeyo ababyeyi b'intwari nk'aba bitaye ku kizima. Ubu tukaba dufite abagabo n'abagore bashyitse bafite ibitekerezo bizima kandi batuma umuryango mugari utazima. Imana ibaha imigisha kubwo kwakira no gukoresha inshingano zabo neza. Mwarakoze babyeyi, tubahaye impundu. Gusa ibyo byanteye kwandika byinshi kuko bibabaje, nta n'utagira icyo abivugaho. Aho iterambere riziye, imodoka zigasimbura amaguru n'ibindi byorohereza abantu mu buzima bwacu bwa buri munsi, aho umubyeyi atagikora ibyiwe wenyine, ahubwo asigaye afite abandi bamufasha, 2 cyangwa se 3, ariko no kwita ku mwana bigenda bikendera kandi abo muri urwo rugo ari benshi. Nta mwanya ukiboneka habe namba wo kwita ku mwana. Reka ngerageze kubisobanura ndetse no muri aya magambo. Ubyaye umwana w'imfura, umushakiye umukozi umumesera akanamurera, ushatse n'undi wita ku kandi kazi ko mu rugo. Simvuze na wa wundi ukingura igipangu, yewe n'umushoferi ugutwara nawe ntitwamwibagiwe. Warabyutse ku wa mbere ugiye mu kazi, usize utanze amabwiriza y'uko bari bwite kuri uwo mwana kandi ko utari butahe saa 6, ko uri bukorere kuri tele. Ngaho utashe bwije saa 2 cyangwa saa 3 kandi kwa naka babatuye bafite ibirori, usabwa naho kujya kubyitabira. Ngaho uhitiyeyo ugeze mu rugo saa 5, ubyutse usubira mu kazi. Ibi bikozwe kuva ku wa mbere kugeza ku wa 5. Weekend ufite ubukwe n'ibindi. Prince agize imyaka 2, atangiye baby class, atazi nyina. Ubuho abaye wa mwarimu ndetse n'umukozi. Abyuka mbere yawe, yozwa n'umukozi, agaburirwa n'umukozi, ajyanwa ku ishuri n'umukozi, ndetse n'umutwara muri bisi n'umukozi. Aha, byose n'abandi babimukorera. Yirirwana n'abandi bana babayeho kimwe nawe. Yataha agasanga umukozi nta n'umutegereje, niwe umufasha byose mpaka aryamye. Harya reka mbabaze, uyu Prince ni uwande? Ubwo nawe nyina urahangaruka mwitirira ngo Prince imfura yanjye, gusa icyo wakoze ni ukumubyara ubundi umuterera iyo. Uzasanga akunda uwo birirwana, wa wundi umukemurira amakeneye, yarira akaba ari we umuhoza n'ibindi amukorera iyo udahari. Niwe nyina, ni nawe byose kuri we, kuko wowe uri busy, akazi kenshi, uri muri business, uri muri aferi, ibirori bihoraho nibyo byagutwaye. Wibagirwa inshingano ufite irenze izindi, urengagiza impano wahawe ari we mwana wawe, ndetse akeneye kwigishwa, gukundwa, gukurikiranwa, bikazamuha impamba yo kwifasha ndetse no kuzafasha abandi. Ariko ubwo utakoze ibyo, sinzi icyo uzasarura, ariko uzabura byose nk'ingati imennye. Reka mbivuge muri aya magambo. Baca umugani ngo usarura aho wabibye. Niba nta mbuto nziza wigeze ubiba mu mwana wawe, uzasaruriza abandi bamubibyemo, kandi si nziza namba. Ndakurahiye, urihombeje, uraduhombeje natwe nk'umuryango, uhombeje igihugu cyari giteze imbaraga z'ejo mu rubyiruko, uhombeje Imana yamukuragije. Mbese uteje ibihombo gusa. N'ibihombo nta kindi uteje, n'ibihombo nta kindi. Mbese urashaka kwitwa uwabyaye? Ushaka se kwizihirwa n'abawe? Ukeneye umugisha uva mu kwitwa umubyeyi, ukanaba intwari kuko wabyaye neza. Haza abana bawe uburere buzima, ushore mu mwana uzunguka umuryango. Erega zahabu ntiba hejuru gutambutse wese ayisitareho, ahubwo iba hasi cyane ndetse nticyane, ibonwa kandi icukurwa n'abihambira. Ndavuga abanyamurava. Hari umugisha mwinshi tuzaronka nituramuka tumenyereje abana inzira nziza. Ndabashimiye mwe mwakurikiranye ikiganiro Umuraho kumenya mu nsanganyamatsiko yavugaga ku murage. Mwakigizweho na Clever Amani ngize amahirwe. Ntibibagirwe gusangiza abandi ubutumwa, mukanda subscribe na like. Murakoze, murakarama.